bariho kuzibaramira bageni beza ari mwiza genda utetehe ubonye umusoro kwizihiye nimuhane ibiganza mugire urugwiro muzabyare muheke twaje twawugereye hari ababyeyi babareze abavandimwe n'inshuti tuzanywe no kubashyigikira bageni beza bari mwiza genda utetehe ubonye umusoro kwizihiye nimuhane ibiganza mugire urugwiro muzabyare muheke impundu nizigwe abakobwa nibabyine abasore nabo batige uyu munsi ntaho gusanzwe bageni beza bari mwiza genda utetehe ubonye umusoro kwizihiye nimuhane ibiganza mugire urugwiro muzabyare muheke mu izina rya Yesu turagushima tugushimiye icyubahiro cyawe tugushimiye neza yawe turagushima kuko wabanye natwe baturinze mpande zitari zimwe aho twaturutse Mana turabigushimiye abashyitsi abasangwa twese turagushima uyu ni umunsi mukuru n'ibitangaza mu maso yacu turaguhimbaje rero nyagasani Mana yacu turi muri iyi nyubako muri ibi byicaro ubane natwe ufashe abashyitsi n'abasangwa Uwiteka Imana mu biganiro twagirana uze kuduha umugisha umwuka wera aze kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo kirogoye yose turayamaganye turasabye kugira ngo umucyo wawe uturasire muri uyu mwanya turimo tubone ibitangaza byawe mu maso yacu tubone kugira neza kwawe bityo mwami utangirane natwe uze gusozana natwe kandi turiringiye ko biza kugenda neza turi bugushime kuko uba watugiye neza kandi usanzwe ubikora si rimwe si kabiri si na gatatu ahubwo ni kenshi twagiye tubona ineza yawe urakoze cyane Mana bana natwe dufashe komeze kudushyigikira umwami wacu buri wese uri mu ruhande rwe byose tubyamaze twizeye izina ryawe ryera amen. Abasinziriye n'abatasinziriye twese dukomere Imana amashyi rero dushimira Imana mubyeyi amarembo yawe agobotse abagabo ariko nabahaye ikaze nitegereje neza nasanzemo abakobwa duhuza imisaya imisambirahiga duhuje imbago urukundo mu bukombe ndebye neza mbonamo umusaza ufite uruhanga rwuzuye ubuhanga kandi uruhanga rwuzuye rubereye ubuhanga kandi rwuzuye amasunzu nibuka yuko sogokuru yambwiye ati mwana wanjye abanganya amaboko bararamukanya abanganya ibigega bagasangira rero nabahaye ibyicaro ndagira ngo mubyaguruke abasanga bose bagusasira amashyi kugira ngo mwaduhere ikaze ndavuze ngo dukomere Imana amashyi babeho tukanezerwa ariko nari basanzwe arangara abona abakobwa binjiye gusa kuvuga ngo niba n'abasaza ageze ku rwego rwiza bavandimwe rero murabizi uyu munsi umuryango mugari ufite Yesu
turi mu birori turishimye turanezerewe kandi iyi ni iminsi dusanzwe tubamo no gushimira Imana ndetse tunayivanga no kwishimira ko Imana ibarahe yaduhaye gukora ubutaka bugahera tugatangiza rero n'igihembwe cy'ihinga. Ibyo byose rero bifatanyije hamwe duteza umuryango wacu hanyuma tugasangira tukishima tunahurira hamwe. Imiryango rero niyo mpamvu twabateranyije uyu munsi kugira ngo tuganire, ariko twari twabwiye ko tugira inshuti y'akadasohoka iba mu karere ka Kamonyi. Twari twabwiye ko nawe azaza tugatangira mu kigembwe cy'ihinga tugafatanya no gushima Imana. Rero ntabwo nababeshye, nababwije ukuri. Nabonye rero usaza w'inshuti yanjye Andre wageze muri wa muryango wa Ferdinand, ya nshuti y'akadasohoka. Haguruka twongere duhoberane. Imana ikomeze bakomeze. Twishimiye rero kubakira, mbonera no gusaba umuryango mugari wa Ferdinand kugira ngo bahaguruke babanze babakire bakomere amashyi bavugirize impundu. Twebwe turagira Nyaruguru zivuga n'umukari, impundu ntabwo zirazima cyane. Rero ndabizi uturutse mu rugendo rurerure, ntabwo uturutse kure kuko inshuti ntiba kure. Nagira ngo mbanze zimwe icyaka abakobwa banjye bigire hafi, hanyuma tubanze tuzimye icyaka abamaze igihe bagihinga ngo bakice mu nyabara kibuze. Reka tube tukizimije, hanyuma ubundi dusangire dutarame tuganire turebe iterambere ryacu, kandi nzi neza yuko iyo wahageze bigenda neza. Yego rero kino twari twakubwiye ko tuzagutegurira umutobe mwiza. Iyo urebye usubiyemo, iyo urebye ruguru aha habona ibisi byahuye, buriya bugira ubuki bw'umutsitsi, kandi naravuze ngo inshuti nyanshuti gusangira ku buki bw'umutsitsi. Nagira ngo rero ndashimye yaduhanze abisengeye, navuga ngo ati muraryoherwa ndabyizeye. aya mazi yo numva ari meza, umucyuro nagira ngo rero tuvuge dusangire, tuvuge tunezerwe, hanyuma abataramyi bagumye badutaramire. Mu kanya turaza kukubwira aho twari tugeze. murakoze cyane. imbere bimuzamusubiza inyuma. Andere rero yishimye aranezerwa, dore niyo mpamvu nabonye afite n'amenyo yose. Arangije rero arambwira ati wa muhungu we Daniyeli, mbwirira papa wawe umusaza ko hari icyo ashaka kuvuga. Ntabwo yanyiciye amaso kuko amaso ye afite. Nimunyemerere tumuhe umwanya twumve ikimuri ku mutima, kuko ijambo ry'Imana rariho hasi. Murakoze cyane. Yarakoze cyane umusaza w'amagambo. Nyakwamuye turabashimiye ku bw'ikaze muduhaye n'umuryango wa Ferdinand. Nagira ngo rero mbanze basabe abo twazanye barambure ibiganza tubasuhuze. Muraho neza, murakomeye. Murakoze cyane. Tubaye nk'abakererwaho gatoya. Urabizi ko kubiriya ku ijuru rya Kamonyi hari urugendo rurerure mu byerekeza n'aho polisi byahuye. Twagira ngo tubanze twisabire
imbere dusaba n'imbabazi z'umunota n'icyatwa dukeneye. Ese izo mbabazi muraziduha? mbere rwose ntabwo tukubwira ngo tubaye imbabazi cyangwa turazikwimye, kuko umuntu mukuru ntateba arateguka. buriya rero ntimwakiriro byo gusabira imbabazi, ahubwo mwaje kuko mwari mwikoreye, harimo abarushye, harimo abagenze inzira bwa mbere, ntabwo twari barenganyiriza bose ni kugira umutima wacu. murakoze cyane nyakubahwa Muberi. Sanze muri muryango mugari wa Feredina murimo mwitegura igihembwe cy'ihinga, ariko nanjye nakumenyesheje ko kuri iyi tariki ya 8 y'Ukwakira nzifatanya namwe ndetse nzanye n'inshuti n'abavandimwe. Twabukeye rero twaje kumva nubwo murimo mwitegura igihembwe cy'ihinga, ntabwo byabagora cyane kuko ndi kumwe hano n'abantu barangije ubusoko mu byerekeye ubuhinzi. Twaza no kugenda dufatikanya ku ngingo mwateguye muri icyo gitaramo, ariko nagira ngo sabe umukobwa wanjye atambuke, ntabwo nabasha kwinjira muri iki gitaramo cy'imihigo n'umuryango wa Feredina ntabagejejeho ituro ryavuye n'ubundi mu muryango wa Feredina. Ntabwo ndimo rero abantu baza kumva kuvuga Feredina cyane, umuryango wacu ni wo kwa Feredina Higiro, ariko turi n'undi muryango wo kwa Feredina. Nyakubahwa ufite Yesu, nimutwakiriye ituro. Amaturo yo n'ay'Imana, ariko tuzi ko dusanzwe tuzi ko mukomeye, twabageneye ituro. Imana yaradutumye ngo tujye tuyakirira amaturo. Ntabwo iri buturere, ntabwo turabyemerewe. Murakoze cyane. Nkumva rero nyakubahwa Muberi, nubwo asanze muri mu gitaramo cy'imihigo, ariko nk'umuryango twazanye isibo ingana gutya, twari dufite ingingo natwe mwatwinjira, mwayishyira ku mwanya wa mbere cyangwa mukayishyira ku wa nyuma, ariko mukayishyira ku murongo w'ingingo. Iyo ngingo rero nta ngingo y'urukundo nyakubahwa Muberi, mwaje murimo mumaze kuyitondeka ku rutonde, none ntituza kwigiraho mwayigiriye ya nyuma, turaza kureba ubwo ngubwo. Nyakubahwa mubyeyi, kugira icyifuzo cyanyu cyiza, murakoze. Murakoze cyane. Banywa mwazanye batagushimiye, ntekereza ko ubutumwa bwawe bwinshi. Buriya uburyo Imana yamanga amaturo yawe niyemerwa, igitambo cyawe kiraba kivuyeho umugayo. Rero ituro umuntu atanze muri uyu muryango rishobora kuba ryemewe. Ubwo ryemewe rero, hasigaye nk'uko bivuze, tugiye kureba ibyo dufite ku murongo w'ibyigwa aho bigeze, kuko wasanze turi mu gitaramo, kandi nk'uko twakubwiye turi kureba uburyo twanoza umusaruro wacu, tunagushimira inkunga duteye y'abanyeshuri barangije ubusogo. Ubu baraza kudufasha rero, tutari kuvanga ubuhinzi n'urukundo. Izo nshinga ebyiri, reka ntituvuga gukunda guhinga, ariko twari tugeze mu mwanya wo kureba ibihingwa ngengabukungu. Wumvise ko mu karere ka Huye ibihingwa ngengabukungu byinshi, ariko ikawa ikaba iri ku isonga. Rero twari turi kureba kugira ngo turebe ubutaka busigaye nabwo duhingamo ubundi bwoko bwiza bwa kawa itararabika, ariko imaze igihe yaranzwe ku isoko mpuzamahanga. Ubwo niyo mpamvu wabonye twese twateranye kugira ngo turebe
ikawa nziza yatuma igihugu cyacu gitera imbere ni iyihe? Ntabwo rero tubivange n'iby'urukundo uyu munsi, kubera ko ubu urukundo rwose dufite twakweguye ikawa kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere. Ntabwo rero n'impuguke mwatuzaniye kandi umunsi warabuzi, niyo mpamvu nagira ngo twungurane ibitekerezo. Nayo ngingo twari tugezeho mwatwungura inama mukareba nawe mwajya mu mujyi umwe natwe, hanyuma tugakomeza. Ishimishije kandi natwe iwacu muri Kamonyi turimo tugerageza kuyorora cyangwa kuyihinga. Numva rero nyakubahwa Manuel nakwisabira ngira ni ingingo yacu muri mwanya mwashyiraho, ntabwo rwose nazasanze ibyo sanze. Murakoze cyane ibintu Manuel rero nisegura nanze kuvanga ibintu kugira ngo ingingo mwateguye ku rwego rw'ubuhinzi ku gihingwa cya kawa mubanze muyitutse, noneho nurangiza wenda muha akanya turahimugukira tubafashe kungurana ibitekerezo, kuko nagumye kwisegura cyane ntabwo nazasanza idasanzwe rwose. Mwamvure inkunga y'impuguke mwazanye zirangije ubusogo, ndashaka kumva ubuhanga n'ikoranabuhanga bavanyeyo byatuma ducutsa ingingo twari dufite, hanyuma twikomereza igitaramo cy'urukundo. Aramutse neza bavandimwe, ntabwo umusoko wari ubuhanga ku rutugu rw'umuntu, ntabwo tujya kubatera inkunga n'ababarusha ubuhanga. Niba yaratubwiye ibyo gukora byose mu gukora urukundo, kuko urukundo rubabarira byose rukihanganira byose, kandi urukundo ntiruzashira. Imana ibahumugisha rero. nanjye nafite icyo nshaka kuvuga. Muzi neza yuko nigeze kutwicaza murambwira ati uyu mbere twiganye muri segonderi, noneho dusobanurirana kandi tugirana inama mufasha. Ndagira ngo muri kaminuza ntabwo ariho mutamufasha kugira ngo naho mumufashe. Noneho ikindi kandi amaturo yiwe yemewe kandi igituro ryawe ryemewe mubyeyi, urisanzura ukaka icyo ukikora ku mutima. Nanone ikindi Andere yaje yikoreye kandi mwarambwiye ngo umusaza yikoreye urabungabunga, ahubwo ni mukomeze mutuzanire. Kandi ikintu cya mbere ni urukundo. Dukunde, nkunda mbere, nkunda umuryango wa mbere, nindangiza mpita guhinga. Ntabwo nahinga nta rukundo mubyeyi. wambwiye ko wamwakiriye ku marembo icyo wabaye sinkizi. Rero ni amahirwe menshi muri uyu muryango, ufitemo abavugizi benshi, ariko bavandimwe turi kumwe. Mbere muramuzi, umuhanga, muri ubuhanga ntawe utanga n'inkunga, ahubwo utanga ubutunzi. Ndagira ngo rero ubwo twemeye Andere kandi dusanzwe tumwakira mu muryango, ikigaragara ko twasobetse urukundo, kandi abantu basobetse urukundo rugenda rutemba aho rugeze rukishakira inzira. Rero ubwo rwageze hano inzira rwayibonye. Karibu. Byinshi biganzamo umwe murakoze cyane, ababyeyi basabe kugira ngo bashimire byose. Murakoze cyane nyakubahwa Manuel, umuryango aratubwira ijambo ry'urukundo. Nk'uko ujya wicara mu muryango ugakora inama nk'iyi ngiyi, ugakora igitaramo, turi iwacu y'umuryango wo kwa Perezida, turimo natwe kwizihiza igihembwe cy'ihinga cya sezo itambutse. Tuba
batuyemo ingeri zose, abasore, abakobwa, abasaza basheshe akanguhe, abikwiriye, twicaye mu muryango. Uwo musore wacu witwa Niyonkuru Gadi aza kumanika ikiganza asaba ijambo, aravuga ati ndakuze, ndashaka kubaka urugo kandi mfite uwo nakunze. Turamaze tudashaka uwo muntu wakunze ninde, aramutubwira yitwa Uwimana Christine, atuvuka mu karere ka Huye. Tumubaza tuganira byinshi, tumubaza uko yageze i Huye, ariko tuza kwibuka ko yari yahize hafi aho ngaho. Undi muntu agenda atembera niga, niko agenda agize inshuti n'abavandimwe. Atubwira ko ari wo mu muryango wo kwa Ferdinand. Turavuga tuti ese abo bantu babaho igihugu iki cyatumye utambuka ukarenga akarere ka Kamonyi, ukarenga Muhanga na Nyanza, ukagenda ukagera i Huye ku bisi bya Huye? Icyambere nabonyeho ni abantu bagira urugwiro, bagira urukundo, kandi nasanze ari abantu b'Imana, ari abatambyi, ari abakozi b'Imana. Dusuzumye icyifuzo cy'umuhungu wacu, twumva nta mpamvu n'imwe, dusanga Huye na Kamonyi bihuje amateka, dore ko hano iwacu muri Kamonyi na Nyanza ari ku Gicumbi cy'ubuyobozi yakomeza Huye, dusanga hari laboratwari nkuru mu Rwanda. Twumva rero abo bantu nta mpamvu n'imwe. Ubwo mfasheho abantu ndatambuka ndaza ngera umuryango wo kwa Ferdinand, muranyakira mbasaba irembo, ariko murambwira muti irembo murarinyemerera, ariko muti umuryango mugari ntabwo uhari, twemera ko itariki ya 8 nzaza kubasaba umuryango mugari wose wateranye. Umurage kwa mugari ijambo rikuru rifite n'ibyo ngibyo, n'abamwanyemera nyine umuryango mugari wa Ferdinand tukabasaba umugeni. Murakoze cyane. Izuti namuhaye umwanya nabasaba urukundo, tutararwemera tugasaba umugeni, tutarabyemera nabyo dufite na laboratwari nkuru, barashaka ko tuvuga iby'ibiti, ibintu byose. Mbere rero cyumwemereye ni kimwe nuko turagukunda birafi. Turagukunda, niyo mpamvu twemerewe gutembereza akarere ka Huye, hanyuma ukava iminsi 3, hanyuma ku munsi wa 4 ukazajya kubwira Abanyakamonyi ibyiza bitatse Huye. Ibyo turabikwemereye. Hanyuma icya kabiri, batubwiye ngo abahungu banyu bakunze abakobwa b'umuryango wacu. Erega abakobwa b'umuryango wacu barakunditse. Icya mbere ni abanyamirimo. Ubu rero bamwe muri bo bari mu mirimo. Icya kabiri ni abakobwa b'ubupfura, kandi n'abakobwa bize barabinuza, abandi bari mu mashuri. Rero uzi ko uyu munsi ni umunsi ugira hafi wa 14 aya mashuri atangiye. Bisaba ko baza kumbwira ko wakunze abanyeshuri, yasubaye minisitiri w'uburezi. Niwe minisitiri w'uburezi ngo barakunze abanyeshuri. Hanyuma icya gatatu kiranga abakobwa bacu
abandi bari mu bigo by'abihayimana. Usibye gutuma kuko dushasha akanguhe twasigaye mu muryango baradusaba abakobwa tubafasha. niba niyo dukunda natwe kandi iyo dushaka abakobwa bari mu mirimo tubatanga ubwo bashaka bagira n'imirimo. Emmanuel we imirimo reka ni myiza kandi itubeshejeho. bagira n'imirimo rero bagira n'imirimo barara ariko ndabona banyicaye rero karame ubwo wakunze umuryango wacu natwe turagukunda kandi abakobwa sinabahakaniye ko tutabafite. Abakobwa bo barahari ntabwo twajya mukamumera amashyi. abo rero barangije kaminuza kugira ngo tubivaneho nabyo ntibyoroshye kubera amarezi menshi twabatanzeho kandi bari bagitangira imirimo. Ntabwo nzi niba umuryango wakwemera kubarekura, ariko dufite n'abandi baragira amashuri yisumbuye wahisemo muri abo. Mu yisumbuye nakubwiye ko nari nshaka Uwimana Justine kandi nyuma rwose amashuri yarangije kandi none rwose ndarize wabi bitambiriye nyuma rero nabasha gusobanura kuko abakobwa ndabizi bafite ni benshi n'umuhanzi kuri Justine murakoze cyane. Uwimana Justine rero n'abandi kubwire Kadari arahari kandi yarize yarabinuje uyu munsi wa none mu mirimo. Ntabwo ko mukunda abanyamurimo ariko nagira ngo mubaze kumva wakora muramushakira iki? murakoze cyane. nakubwiye ko ngitangira mu nama y'umuryango wateranye umuhungu wacu atujejwe icyifuzo cy'uko azashaka kubaka urugo cyo kutumushakira rero uracyumva nawe kugira ngo tumushakeho amaboko uduhuke. murakoze cyane. tumenyereye muri uyu muryango abantu batandukanye kuko turi umuryango wifashije. Abajya baza kudusaba ubwatsi bw'inka, abaza kudusaba igisigati, n'abo twahaye amashyo. Abo bantu bose rero iyo basaba bagira uko baza kandi nk'uko bireba hari n'abandi gusaba abageni. Ntabwo turi abo cyangwa b'ejo cyangwa b'ejo bundi, abo bose bagira uko basaba. Ubwo rero nawe Manuel ndabizi ntabwo amatama amasasa n'igisigati naje rero mfite hano buki rumwe nanditse ku ijuru rya Kamonyi ubu buki bwo gusaba umugeni Justine. ubuki bwo gusaba umugeni uhawe n'umuryango cyane. kugira ngo rero ubuki bwo ngomba kubusobanurira nkamenya wo kwiyunge cyangwa wo kwigisigati ndabugereranya n'ubwo dusanzwe tumuha abakobwa bari hehe. Nta kindi natangaza ntarasoma kuri ubu buki batambuka bakureho urukoma urukoma ndadufashe undi muri uyu muryango. Daniel yasogongeye akumva ntibukwiye umugeni arabwigumanije, yasanga mukuriye igisigati akamuha Leonard witwa Leonard niwe twumvira
ukwiriye igisigati hanyuma nawe ubwawe ukwiriye umugeni agahita basheguca ntabwo yambaye n'ameza ubuki bwo kwishyura akabuye ntabwo uze kuba kinga amazi uze kuba kinga amazi urabona mbere yazindutse kare ariko kugira ngo numve niba cyangwa yumvire sanze no kwirinda usogongera uraza kundi buki uwo ntabwo utangira wanyine banza usome neza wumve nasomye urashaka ikihe gisigati igisigati cyo munsi y'urukuta ntabwo ari igisigati ndanyumvira rero ndanyumvira nasome rwose ariko ntiwemere ko muhuza amaso afite ukuntu yicikije iperereza ntabwo nicujije narebesha ikimanuka byamaze byinshi kuko narebesha iki birenze inzu y'ubushize muzajya zo mu nyarwanda ntabwo ibisigati iri rwose umuntu agenda asaza gusa kumva ibiganiro ngo hari uturemangingo tw'ururimi tugenda dupfa uryohe ukagenda buvamo kuko turagenda dusaza yambara bakiri bato bagifite akanwa kazi bagashyira mu ijipo bakavanamo bagashyira mu rindi bakajuguta bakuma batinya bitandukanye n'ubuki bw'igisigati ubwo rero leonari ari umusogongezi w'ubuki akaba abyemeye guhaye umwanya asaba umugeni iyi ni isano izi ni impano za mbere yazanye mama izana nyogokuru izana na nyoko wabo na mama ariko yarakuzanye nawe yarakuzanye wari umuhenge iyi rero iyi ni cyozi cyongera izi ntabwo zikorerwa mu Rwanda uyu ni ngombwa ko mu Rwanda zo mu Rwanda iyi ni cyozi cyongera inka akaba ari itera ubwatsi bw'inka tegereze neza rwose nari mbonye isake isake ni ikimenyetso cyo kubyuka kare wakumva ibitse ukabaduka ukajya guhinga ubwatsi bw'inka turazakiye murakoze cyane aka ni akamashini gakata ubwatsi ubwatsi ntabwo kabuca ahubwo karabukata nababwiye ko mufite ikoranabuhanga watweretse uko gakoresha na marite ushobora gupfumurira kuko uko bakoresha ntibabigenza gutya babibonye nanone kiriya kintu cy'umweru nacyo kidufasha gukata iki ngiki ni turazakiriye murakoze cyane
rero ni ikibumbiro nawe n'umunsi urabizi ko bitacyemeye kuganira ku gasozi. Iki ni ikibumbiro uzajya muzuhirira umuti oya amazi amazi amurira. Iki rero ni igicuba abatebo bamanitse ku bagikoza mwiriba bakakibika mwiriba bagashyira mu kibumbiro. Nta mutahira ufite mbese abatahira barahari ariko niba tujya tubazana muri urabona yaho ari hafi aho ngaho buryo bagashyira muri amasomo hasi n'agatanya hejuru n'umusego kitarimo n'amase n'amagambo nuko mutahira ari twavuganye nawe wajyaga abasaza baganira. murakoze rero nyakubahwa umugore ijambo ryatubaga ku mutima kandi turabashimiye ko mutwereka ko tubasanga imbere neza mu buryo bangiza ibiganza n'impundu n'amashyiga. Murakoze cyane na mbere nanjye nkasaba umuryango wacu bashimire. Umuryango mugari wa Ferdinand ndabizi ndi gusoma mu mitima yanyu muri kumbaza mu inkwano se ziri. Ubu twari turi kumwe murabyibuka yuko inkwano zatanzwe, inka twamukosheje yazikoye, ntabwo turi buvuge tubeshya ngo ziri hakurya zageze mu rwego rwacu. Zageze mu niyo mpamvu namusabye yamushimiye ibyo twamusabye byose yarabyubahirije ni inyangamugayo. Ubwo rero kujya mukangiza ibiganza Justina w'Imana mwadusabye, kubera ko ibyo twabasabye byose mwabitanze kandi mwabaye indashyikirwa mukanyangamugayo, ntabwo ndi buvuge ngo mbaze nyirasenge niba nta nenge babonamo, cyane ngo mbaze se wabo niba nta nenge babonamo. Ntabwo umuryango wacu iyo wakira bafite inenge, nta nenge rero ufite. Niyo mpamvu mu izina ry'umuryango ufite Yesu Ferdinand Justine turaguhemereye. Ariko akadusoma umutima ni kamwe, ni ukumenya ngo Justine tukwemereye ni wowe umutwara, nabo basaza muri kumwe nawe ukadusoma umutima. reka mbanze gushimire hanyuma dushimire rwose umuryango wa Higiro Ferdinand, dushimire umuryango ufite Yesu Ferdinand ko muduhaye urugendo. Iri rero ni ishimwe riturutse kwa Higiro kugira ngo ababyeyi muryakire. Yewe muryakire, ni ishimwe bigaragaza yuko twareze neza, ariko ushobora kuba nakira ishimwe ukajya kaza gutungura maramatsiko. Murakoze cyane wowe ubwira umwumva ntavunika, ntabwo rero naza yisabira ko nakoresheje akanguhe n'abari basigisemuye, ariko mfite umuhungu wanjye niyo nkuru gade yatambuka akaza mukamuramutsa, ariko nta mwana uramutse abantu bakuru aho akaza mukamuramutsa. Mubyeyi ndabona bazi bitwaje n'ibibando, sinzi ukuntu bimeze, ariko ndabizi ko batasanze ibyo asanze. Ubu bwadi rero mubyeyi muzi yuko Ntekereza ko biratari ibibando, ari inkoni z'ubutwari. reka tubifate uko nguko.
Gati iminsi ubujiji Uwiteka yari tubabariye ubwo twari turi gukina umupira yagize ngo cyangwa umupira w'urubavu nanjye ndamwishyura ariko kugeza ubu ngiye narakize Imana yaranyijije ibona n'ubu ntarakira uwo muramutse rero ukumva arataka ni uwo nguwo komeza utambuke udataka siwe ongera hafi aho ngaho none dukemuke turebe imbere reka dusabe Gadi rero atera intambwe imwe tera iya mbere witwa Gadi iya kabiri hafi aho ngaho mubyeyi kirahino sha kirahino n'ubu ambwengura urataka uracyafite za mvugo z'umupira yego dukomere Imana amashyi babyeyi ntawupfira kwa muganga afite mitiweli ubu rero aho wageze rucyapfiriye kandi ubumuga bwose warumaranye iminsi burashira urabyizeye wizeye ibyo kubera rero umusore w'ibigango umusore mwiza uranditse imisaya myiza kandi ntekereza ko yubaha Imana kuba Kristo koko komera mwana wa Kristo komera rero wageze mu muryango wowe ubonera ibisubizo ibyo wasengeye byose mu isi yose y'ubuzima bwawe uyu munsi wabonye igisubizo niba ko ntabukirize hanyuma wicaye nanjye ngutumireho Justine ariko muri abagabo uhamya ibya Kristo reka rero Justine mu gihe arimo atambuka mubyeyi ngize icyifuzo cyo gusengera aba basore kugira ngo nabo bagire inkunga y'amasengesho niyo ibitwenge barayikwiye cyane arakengera kandi gusa ibyo byo bisengera byibura baze kumwenyura cyane Mana turagushimiye tukweretse aba basore ikigaragara barakuze nk'ubutaka ntibagire ubabwira ngo mugire urugendo rwiza barisiga bakisanga ariko tuzi neza ko ushoboye byose nta kindi kibatunze bagenda bubitse imitwe bafite imfura ariko uyu munsi nabo babaremeye ibitangaza batunzwe na capati n'ibishyimbo mbese Uwiteka nabo batabara muri iyi minsi noneho kuri uyu munsi wa Gadi nabo bagira icyifuzo kandi bakangure byose tubisabye mu izina rya Yesu wakomeye Imana amashyi barakoze cyane rero reka dukomeze dutarame twishimye ariko Gadi aragira ati nta byishimo nta guseka nta munezero ntarabona Justine na Tarasi ndagira ngo sabe rero abamugaragiye kugira bakomeze batambuke dore umutaramye akomeze adutaramira umutaramye aragira ati araje kandi araberwa ndabizi neza mwese mufite amatsiko yo kureba Justine araje kandi araberewe aratambuka gitore yambaye ibyera wemeye kukamisha dore uduteye umwaga nyamwibone amatage n'irugu wakuze uteteshwa n'abakuda ukundwa n'indahemuka basaza urabe hose nyamibwaga tuzahora tugusura
wagize neza mwekora adutwaye uw'ingezi babyeyi aduteye agahinda Imana wacu n'imico myiza sibira rimwe Imana wacu n'imico myiza sibira rimwe iwacu bakamaga ariko nabo barakama sibyo tuzaba tugukunda tuzagusura sibyo turagukunda kandi uzarwubatse neza murakoze Imana imuhe umugisha ndabona Justine afite abagaridiye hariya niyo mpamvu kuva kera Justine bariya mubona babagaragiye biyamaga abahungu baza uko biboneye ariko babonye Gadi baramwenyura barishima ndagira ngo rero mwongere mutamuke yego gutyo noneho ongera nimundebe hano noneho mukibuke mubyeyi Justine dore nguyu mbere rero ndagira ngo bahaguruke twasezeranye yuko tukuzanira Justine maze kutwereka umuhungu wawe wasabiye hanyuma Justine rero buriya mu gikari twagutanze ariko ubona abarira n'amarira y'ibyishimo ntibigutera ubwoba kandi ko bwari agenda ntawe riragaruka kubera ko ababyeyi bacu barariraga bakagira ngo baragaruka ariko ntibagenda twagutanze rero umuryango wa Igiro Feredina baje kugusaba hanyuma utanga inkwano utanga ibyo twabasabye byose bisabishwa hanyuma turabitanga kandi ntabwo ugiye haba ishenge ahubwo ugiye ahereza kuruta wo mujyi igihe hino rero tubikikirize umuryango hanyuma ubwo umuryango wa Feredina urabona ko basaza batapfa kumurekura kandi yarabafitiye umumaro batekereza ukuntu bazajya barya batekereza ukuntu mbese ibyo bigiraga byose ubu birarangiye ubusa ubwo rero kugira ngo bamurekure nawe twaracitse sinzi icyo bakorera
kugira ngo bamurekure bahize ko badashobora kumurekura. ndabibona mu mayire urabona ko turabashimiye rwose nk'umuryango wa Hindura Ferdinand wamuduhaye Imana Christine, ariko njyewe ndimo ndagenda nsheshe akanguye ndimo ngenda ndeba ibiruri, ariko ndagira musabe umuhungu wanjye kandi atambuke. Aba ntabwo bamumenyera baho guhenda abana. Tambuka umuhungu wanjye murebere neza yuko undusha kureba. nimuhigame Batista se aramurekura. Agomba guhenda abana. Ukuboko kumwe gufashe ukundi kuboko kwarakuye. Ndagira ngo rero unyemerere wigire hafi, gushyikirize mu maboko azajyana no gushyikirije mu magambo. Yego yego. Ko murutigira hafi. Naje rwose ndi hafi yawe. Ko murutigira hafi. Registine wasabye, Registine wakoye. Ngaho neza. Isashiri. N'imbere yanjye. reka dutange izindi mpano zafunguye. Hanyuma rero Yezu Manuel ubutumwa bwacu turarurangije, kandi niwe uzi icyo ari bukorere uramube. Icyo nzi cyo ni uko batamugeza mu maboko ye ntacyo abakoreye. nawe ni mukuru. ngaho nimutambuke. Yakoze. Justine ati ntabwo bandekura. Musaza wa Justine ati turakoze none ntabwo kumurekura. uwo hepfo ati nanjye ntabwo nimurekura. ati utagira icyo umarira. ati murakoze. ati Imana ibahe umugisha. barakoze cyane rero, ngaho n'imigiro rwanyu murarurangije. nuko nguko abagarigariye nuko igitego cyari kigenze. rero Justine ati ndishimye muhobere inshuro 3. yego ariko semana atucumi ongera na none. yego uyu munsi kandi araseka, none araseka arishimye. ndabona agiye kugaragaza aturi hani, aturi shushu, ati ngwiriye mu byaro, ati Imana ishimwe, ati nguye mu bituza, shira itoto ndabungabunga, ati nzaguhanirwa mu rindi jido. mbese ibintu nk'ibyo ngibyo. noneho ganda ati ndakwishimiye. Justine ati iki ni ikimenyetso cy'urukundo. egeza hejuru, yongera ageze hejuru. ati iki ni ikimenyetso cy'urukundo. ati nagukunze kera. ati nanjye ndabyishimiye. ati yongera ngo hobe. yego yego yego. twakomeye Imana amashyi. impundu ntabwo zamukuye muri uno muryango iwacu. ndagira ngo rero sabe bagafotozi ba kameramani batumiwe n'abitumiye bose mubanze mu bafotore bahiga. ariko ufite karasharamye na tekinike na Airtel, ibyo ngibyo nishinwa. Jetrine yatanze umusoro muri uno muryango iwacu, avuga ngo mwebwe bigiyeyo. uwatwaje impano Justine ngira ngo yigire hino. uwatwaje impano Justine ngira ngo yigire hino, ashimire gati, amubwira ati warakoze. ati warakoze ko ati iyi niyo baruwa nakwandikiye. ati iyi niyo baruwa yanjye. ati iki ni ikimenyetso cy'uko ngukunda. ati kandi nzagukunda kugeza gupfa cyangwa Yesu Kristo agarutse. ariko niba twishimye tunezerewe twakomeye Imana. sabe rero
uwatwaje Gadi nawe ati Gadi ati nanjye ndagushimiye ati Muyihengeke. ikimenyetso cy'urukundo kandi ni ikimenyetso cy'uko mukunda. Imana rero ibaha umugisha, nsabe aba babyeyi cyangwa abakobwa base n'abahiga mu duce gakeya. Justine aragira ati yego reka bamufashe. Uyu ni papa mubyara, uyu ni papa nkunda, kandi ni papa wandeze kandi andera neza. Imana ibahuje. Sabe rero wa muntu ufite ivatiri ya Gadi yageneye umusaza, yageneye papa wa Justine. Reka sabe marene yigire mu gakeya ndetse na pare yigire mu gakeya, noneho je mumubyeyi wa Justine na papa wa Justine bigira haka, sibyo bavana? Yego turebe iteraniro rigari rigana iki. Ndagira Gadi ati ndagushimiye, umusaza ati nanjye ndagushimiye muhungu wanjye, ugubwe neza kandi iyi vatiri ujye uyicumba cyangwa uzajya uyigenderamo mu gihe cy'amasaziro kuko warize neza. Insanganyamatsiko y'akarere kacu iragira iti dukorane umurava kandi dutere imbere. Niyo mpamvu rero ngira ngo Gadi ashimire mama wa Justine. Se Justine ugiye kurira? Ndagushimira mama. Tugiye umufasha kujya ku ishuri. Ukambwira ati nzirinda abahungu b'ibigoryi ntabwo nabandeze neza. Ndagushimira. Ati mama ati ndagusize. Ati humura mwana wanjye, ati ndi kumwe nawe, ati humura ugiye singabi, ati ugiye mu muryango mwiza, ati uzabyara uheke. Justine ikuzite. Reka noneho ashimire amushimire. Simutaka bimwe bisanzwe. Abantu benshi bakabya cyane amezi 9 mu nda yawe. Tugenda binyemesere unakugabaga ko nkungana igihe byose narareba ukureba neza neza ngira ubushuti bwawe niyaza. Mama I love you. Je t'aime. Rwimehere yanjye bikabibe. Mama ndagukunda, uri mudasuka wandeze neza. Ndibuka njya ku ishuri. Haleluya. Ati iri ni ikamba ry'uburere bwiza, ati wadoje neza. Wakomeye Imana amashyi cyane. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndagira ngo rero ducunguze uburyo umwete kuko amasaha ageze kure, kandi mukomeze mutwihanganire, niko ibyishimo byo mu muryango wacu bimeze. Reka sabe rero papa wa Gadi na mama wa Gadi noneho ati natwe turagushimiye. Reka sabe uwufate ivatiri ya Justine ayihe umusaza kugira ngo nawe aramubwira ati warakoze mubyeyi, ntabwo wamvunishirije. Ati ntabwo wamvunishirije she koranabuhanga umuntu nawe uragiye, ariko dushimiye Kristo ko waduhaye n'ijwi. Mwavuze ngo amen. Ntabwo bikoreshwa n'umwe. Justine ati ndagushimiye papa, ndagushimiye mubyeyi, ati uri mwiza, ati wambyariye umuhungu, ati wambyariye she, ntabwo wamuvunishije. Ati dore rwose yakuze yubaha Imana. Justine wamufashije ko yari vatiri yawe izasindagiza uyu musaza. Yego Gadi ureba mufashe
ubutaka hari umuntu. Nubona umuntu mugenzi wawe adakomera Imana amashyi, umenye ko uwo muntu afite akazi. Bakomera Imana. Imana ishimwe na izanye n'uyu muntu. Justine ati ndamushimiye. Reka nshimire na mama wa Gadi avuga ati yego nta foto nta cyabaye, niko Justine avuze ngo nta foto nta cyabaye. Rero ati ndamushimiye. Yego reka nshimire na mama wa Gadi nawe ati uri mwiza mama, uri mwiza sikubeshya. Yego atabagenda nijoro baba baherekejwe n'imibu n'ibikeri, korali zabo ziba ari atariko uyu munsi Imana yagiriye neza. Gadi mufatikane kandi urebe, ndagira ngo sabe aba bagafotozi umuntu udaseka ntazayishyiremo, iyo foto sinzayibona, ariko naseka izaseka. Yego ndagira ngo sabe Gadi nimba amenyo yose ayafite. Gadi urayafite? Arayafite. Bakomeye Imana amashyi cyane. Nari nangiye kugira ubwoba ko turi umukobwa wacu agiye kumuhusa udafite amenyo, ariko yose arayafite. Mbonye afite 32. Imana ishimwe. Gadi ati mama ndagukunda, yongera unzanire Gadi. Mama Gadi icara. Yego Gadi ati ndabyibutse ncukije. Ati ndabyibutse njya ku ishuri nkaza agasanga wampishiye. Ati ndabyibutse uri mu mimpanuro urambwira ati mwana wanjye, ati uzaba umugabo, uzaharanire kuba umugabo kandi uzaba uwo kwifuzwa, kandi nurangiza ndakwifuriza kuzubaka urugo rwiza, uzaba uguriza ntuzaba ugurizwa, kandi uzanyereka ibirori. Ayo ngayo ni amagambo Gadi arimo yibuka. Wakomeye Imana amashyi cyane. Imana rero ni ishimwe kandi nihimbazwe. Tugiye rero, yego mukomeze mu bafotori muncugire niba hari uzana karasharamye, kuko nababwiye ko Jetera atigeze atanga umusoro muri uno muryango wacu kuko ari ishimwe. Turagira ngo dusabe mukuru umuntu witwa Juliette, sibyo? Umuntu witwa Juliette yegere hino. Reka sabe ababyeyi n'abati nyegera hano. Ababyeyi n'abati turabashimiye. Ati mwagize neza, ati mwagize neza kandi muhatambutse gitore, ntabwo mudusebeje, nta nubwo mutumye twimyoza tuvuga. Ariko uyu munsi dushimiye Imana ko tubonye ibirori by'abana. Mubyeyi ndagira ngo mukibuke. Yego gutyo Imana nishimye. Reka sabe rero uwitwa Juliette mama Teta yegere hino kugira ngo Gadi amushimire. Gadi amushimire. Mama Teta kugira ngo amushimire. Ati Imana iguhe umugisha. Sabe uwatwaje Gadi. Yego gutyo. Nsabe na famiye Urukundo Jacques, sibyo? Kugira ngo bamushimire nawe. Famiye Urukundo Jacques nawe kugira ngo bamushimire.
famiye y'urukundo nawe kugira ngo bamushimire. Yego dukorane umurava. Jacques akitambuka nsabe masenge Mukajyambere Christine. Jacques ati ndagushimiye, wambereye umubyeyi mwiza kandi waramfashije umpa impanuro nziza, undera neza, Imana ishimwe. Jacques rero bakimara kumushimira nsabe Mukajyambere Christine. Mukajyambere Christine nawe bamushimire, uwakoze neza arashimira, kandi burya mu buryo bwiza ujye ushimira uwakugiriye neza kandi uwaguhaye. Rero Christine akimara gushimirwa nsabe uwitwa Yamuragiye nawe atambuke nawe bamushimire. Masenge wa Christine aragira ati mwana wanjye humura, nta muntu uzakubitwa, ariko izo nanjye nakubiswe nawe nizo uzakubitwa. Humura witinya kandi ugume neza, uzabyare hungu ndetse na kobwa. Sabe rero Yamuragiye ati nawe bagushimire. Yego Yamuragiye ati turagushimiye, Imana iguhe umugisha. Sabe Josephina mukecuru wo mu Muhambara nawe atambuke bamushimire. Josephine akimara gutambuka nsabe Kabera nawe atambuke bamushimire. Kabera ariko semana nakuchudi ariko semana chachurujishe sabe Kabera nawe atambuke bamushimire. Reka Kabera akimara gutambuka nsabe uwitwa Obedi. Yego Obedi nawe atambuke bamushimire. Ntihagire ifoto ibacika, zose nzazibabaza. Noneho Obedi akimara gutambuka, mu mvugo z'amahanga, nsabe uwitwa Debora mushiki wa Gadi nawe atambuke bamushimire. Debora prononciation R, Debora nawe atambuke nawe bamushimire. Ati warakoze, ati Gadi ni wamuvunishije, ati mwajyaga kuvoma warangiza ukamutwaza, ati wari witeguriye yuko azaza akabonana na sheri we Justine. Ati I love you, ati je t'aime, ati you will love you forever, ati ndagukunda. Debora nawe ati nanjye ndagushimiye, ati ugubwe neza. Reka rero ndizera yuko ufite impano, ufite amafaranga wese mu kanya turayabona. Reka sabe pare atambuke ajye mu byicaro, sibyo? Ndetse na Marere, sibyo Marere? Sabe babakobwa n'abasore nabo batambuke. Sabe abakobwa babiri hariya ndetse n'abakobwa babiri aha ngaha. Noneho ababyeyi nabo protokole nidufashe ibereka aho bicara, sibyo? Bariya bose bagize gute basigaye bahagaze, sibyo?
ababyeyi namwe munyegere hano yego ababyeyi munyegere hano yego gutya ubu rero turagira ngo amaso tugiye kuyahanga Justine ndetse na Gadi ariko mu minota iza kuza muze kuyahanga Uwiteka reka muri umuntu arushindera abacukije reka sabe babayende ba Justine nako babafasha ba Justine ndetse na Gadi bigire hino hari uruhisho Justine iriya foto nari kumwongorera ntuyisigaye hari uruhisho Justine yahishiye Gadi ndagira ngo muri rumushyikirize yego yego utyo mubemeretse murebe umukino uri aha ngaha ongera urebe Gadi na Justine akurebe twasenze duhora mu masengesho kandi dutuzwe no gusenga uwatanze undi ngo ndamukunda kumubwira ngo aramukunda aba ari umubanza kandi ati wakomera Imana amashyi cyane Imana ishimwe ati narakubonye uririmba umwuka wera numva aramanutse ndangije ndaza ndari kubwira ndakubwira ati ndagukunda Justine ati uretse nanjye mbanze ndagusenga Justine aragenda arasenga arangije umwuka aramwemeza aramubwira ngo genda usubize Gadi wamusubije ku itariki zingahe Justine ntabwo byatinze ongera nawe mwishyura Justine nawe mwishyura ati nzabanza nguhoreze ati nzabanza ngwiyegeke ariko reba hano mu ifoto Justine yego uko yego ati nzabanza ngwiyegeke Imana ibaha umugisha barakoze cyane rero ongera umuntu Justine urabisura tugiye kubikora noneho Gadi bisura tugiye kubikora komeza umutambagiza mu masengesho aho basengeraga hose utambuka bigenda mu nkono ako bakita akamwa wabo ntabwo ongera utambuka mubwira n'amagambo abasare nabo bakomeza batambagiye abashyikiriye samure yo ariko semana noneho rero Justine ongera Justine tego Gadi nawe tego yego murebane mu maso Gadi ati nige nagutanze kukubwira ko ngukunda kandi nzanakwitaho ibihe byose iminsi yose aturakoze rushanira aturakoze iriya foto rwose ndayikeneye Imana ishimwe Justine nawe ati nanjye ndagukunda yego Justine banza umwumvire ko bishyushye yego utyo yego ati nzajya gusha duhuze ibiganza rero dukomere Imana amashyi cyane twese dukomere Imana amashyi cyane Imana ishimwe mubyeyi rero kandi mubyeyi ugukunda ucukije gakeya mubyeyi kandi mubyeyi ugukunda ndagira ngo binginge kubw'umwami wa Yesu Kristo kubw'amaraso ya Yesu Kristo mukomeze mwereke Andre Ese w'Imana ko twabona gutumara irungu duteramanya ducira imigani n'ibisakuzo utwigisha guhanga imivugo n'indirimbo dore ko ikinyarwanda ukizi neza ubu tuzongera kumarwa irungu na ntituzibagirwa amatarama yawe gendere mukungu uzanze umukunzi igendera wigende
usangira kabisi n'agahi niba mbeshe wanyomoza pe none ubaye intore ihamisha intambwe ibereye kwigana. Mvuga iki ndeka iki ntangaza iki mwana wa mama ugira urukundo ni wowe wemye kuwunyereka umutima mwiza waguze uri umwana wicisha bugufi umutima nk'uwo n'impano uzawubonana. wari umususurutsa rugamba aho utaramiye nta rungu uzabegabuza imiryango aho ugiye uzaba umugishwa nama mu b'ingeri uzajya uhurwa ibisigo n'uwagukunze akabyereka umuryango. wowe ruti rudutera gukomera mpinga yahanze mu mahoro ngabo y'urukundo mu bahizi utambutse neza kuri uyu munsi ubusanze ni umumararungu ubusanze ni umusore mwiza ubusanze ni rudasumbwa nta wundi mvuga ni niyo nkuru kuko ariyo nkuru kuri uyu munsi kuko yakwegurikanye uyu munsi. muzirinde icyabababaza cyose bizabarange mu rugo rwanyu bizabagenge mugire ibyiza byuje ibyara nko kwibyara muragahora n'ishyano n'ihirwe muragahorana umutima ukunda muragahorana n'iyabahanze muzabyare hungu na kobwa ibyo byizihiza ababyeyi urugo rwanyu ruzabe nyabagendwa. niyo nkuru nawe ni wowe mbwira dore uyu w'Imana weguriwe uyu munsi akunda umurimo n'ibyo yatojwe agahora ashimwa mu bo yarasanze nguwo umwari mwiza ubaruta bose. none haguruka urabagirana izuba ryawe rirarashe dore uwo wihebeye yaje yambaye ibyera ngaho mundira ubukebuka umurebe ngaho mundira umuhereza ibiganza maze umubwire mu ijwi rituje ati nari naragutegereje imyaka myinshi. mwa bagabo mwe muraha mumundire mu bamera amashyi namwe mwa babyeyi mwe muraha mumundire mu bamera impundu kuko uyu munsi rumukanye yari umusizi usiga udasobanya bagasigara basobanuza abo yasanganisha ineza akabasogongeza ku bisigo bye bagasanga n'ibyishimo igisubizo Jeannette. ngo yazanye igicuma cy'amata rw'inurore ngo arashaka muzira z'uruhuha rw'inurore ngo yaganiriye n'abatunzi bose batwaza ubworo bangere ngo bamuganirira k'uwo mwara adakwiye igicuma kirazira yiyemeje kumukwa amashyi umunani wangewe wamekana karagiye rweru na rugaju mabagarindo harunuzo igiye kumugomba. muraho basangwa bacu dusangiye imisango dusangiye tudacuranwa nk'uko mwanoje nka bintu y'imporogoro amayugi munyemeye nanjye mwumva ikaze mu gitaramo maze mbagezeho amazina y'inka murakoze mwafura. Nige mshinga w'Imana y'Imana rugenda rwa Semba kagahita gahita kamashobora kuganyesha za kwitaba kabando gusizo singa bakasiga basinganiza ibyansi zinana batatu abanyamusekano ukakubuka rwakamukanye muri shishishi baza babaye banageze nkabongera kwimumenya ndabanezeza bakamponga n'ubuso. Ndababwira inyange yarawe inyambo itajabwa n'ikijojo niyo yakebutse uwarurabiwe n'inyota maze iramuramira ababyeyi bati gaje nziza ntugacogore maze rero ngo abatayizi bayigandaje inkoni njyewe umwungeri mwiza nyiganduza inkuyo maze nyicyuye abakobwa sekeye icyerwe ntihembe abakobwa musekirwe n'iki watubonye iyo ndirimbo nziza twese twifuza kurongora ati kirazira mu bakobwa bacu ntawe wikosha kirazira maze izo twaje tokera ngo zirimo zikamirwa abana zikabanganira nyina zirimo zikamirwa abakobwa zikabarinda kugumira zirimo zikamirwa abasore zikabarinda ubugabo dore ko nta mugabo winjarwa kirazira zirimo zikamirwa abasaza zikabarinda gususumira zirimo zikamirwa ababyeyi zikabarinda iminkanya. Ikibazo
isenge ikunda kwirahira impanuka gihinga cya gihinda muyaga n'intango zibereke nzaga umugabo akwita ahina ni mugabo zigone ati zizinyota namurabira ati nicyo kibuza cyabujije amategeko yaho n'ikiro ndagihara bati rutimirwa ntukabuye kurega rw'umuheto abatunzi ntibigana kuntumira abakuru ntibigana kuntumira ati rutimirwa ntukabuye mu gitaramo niyo rushegesha ababisha umubisha mutera guhangana inyunga sinuma w'amahumeka mufatira amacyoma amahumeka amacumiti nose umutima muhunganya ati rutimirwa ntukabure hafi ngereye iwacu rero conga baririmba ntabwo twabakwera ngo tubime inkoyo maze mubyeyi wakwegereje ubu ntabwo wagabira inkoyo maze ukagira ikenurizo wasigaranye urakoze mubyeyi ntakiri inkoyo simbatoza uko ikoreshwa mu dutubukuru kagira ibyo utanga n'ibyo usigaza hato mu kanya na murumuna wanjye yaza maze ukamuramira maze rero nanjye unkundire nkure mu ruhanga maze umpeshe umugisha urakoze mubyeyi amazina yanjye bahita gahorana amata ku ruhimbi nkundira mucyure naragicyuye basiganira ku biyogorore ngo bayibonye yatariranye yombi rwanjye ngo bahoranye agatombe ntagakombe kanjya munsi kirazira nayegere n'icyatsi nakundira leta ndayiburugaye bagatimirwa ntukabure mu gitaramo abataramyi batanze jyewe data nkuko watwaje nka bintu heterarongoye maze wigereze maze unkore ku ikimbo n'injya zigabana zinkazimena amaso maze ubundi ugore mu ruhanga maze ubeshe umugisha kuko uwiteka w'umugisha arawumpaye mwanjye ngo n'uwakibyeyi urakoze mubyeyi bamutera guhunga n'inkubi nkamwambura umwenda w'umucumiti bata umutima bahunganya turutimirwa ntukabure mu gitaramo abatuzi ntibiganda kunamira abakuru ntibiganda kunamira abaturutimirwa ntukabure mu gitaramo nijya rushegesha ababisha nijya rutimirwa mu gitaramo nijya rutimirwa ku ruhembe rw'umuheto n'igituza cy'umunihiro masasa meza nta musinga ruhanga ruhara ku buhanga bwanjye mama mfura iwacu maze rero nijya rushegesha ababisha ngo umugore w'umugabo uzashaka maze ubundi mwumva ntagihari mumenye ko narenze ndagira ngo usabe Justine ndetse na Gadi bigire ijoro gakeya ndetse na pare na marene ndetse n'ababakarikiye bose ndetse amutambutse amwereka aho hose yagiye asengera noneho dukomeze tunezerwe dukomeze twishime muri uru rwanda n'ibihekane bibiri bya ndetse n'ama mukomeze mwishime munezero ubuki bwo gutegutsa hanyuma ku itariki ya 8 kwakira imyaka muzagerageze mu duhekere Justine koze cyane byose ndabona ubikora vuba vuba n'amasaha yo kwa mbere ariko twakwemereye ko ntacyo tubwima muri uyu muryango kandi tukaba twakiriye iminsi zo gutegutsa natwe turakwizeza yuko tariki 8 z'ukwezi kwakira twifuza ko twazamurika umugeni tuzabikora ntabumenye amashyira kandi tuzabibahiriza nk'uko nabidusabye murakoze cyane ikindi nongeraho rero nyakubahwa Manuel nagiye nkunda gukoresha imibare cyane uzabyihanganira ko mu mitwe y'itubu rya shebuja bashyiraho natwe gakeregeshwa umva rero waza kutwibuka rwose ukadushakira akanozingendo hanyuma tukajya gusohoza ubutumwa burya ngo umugabo n'usohoza ubutumwa baba babushaka murakoze cyane
murakoze. Byari byiza ko tugumana ikindi gitaramo tukaganira, tugasiba uyu munsi, tugasibira ejo bundi ukajya mu butumwa. Sibone ko haje ikoranabuhanga wakoze kuri telefoni ukabamenyesha, hanyuma twe tukaguma tukitabira kugira ngo se umuntu yakubonye ntibarumva cyane. Ikoranabuhanga ni ryiza, ariko burya ni ijwi ry'umuntu no gutambuka ukanagaragaza n'uwo mwajyanye ko mwahageze. Nubwo hasigaye hari amafoto yego n'ibyo, ariko no kugera mu gitaramo cy'igihugu cy'iwacu nabyo byanezeza. nta kundi kandi biba nziza bisoza umutima. Rero uyu munsi murakora urugendo, nagira ngo tubahe impamba nimugera ku basare ngaka katubaho kwambutsa, nta kindi kiguzi bitange. Hanyuma abana mwagendanye ndetse n'abashikisha n'abagabo b'imikwerere, abasaza b'agabizi baba basigaye mu rugo, nimugera mu nzira usome kuri uyu mutobe urabagarurira imbaraga kandi biratuma bagera mu rugo amahoro. Hanyuma rero ugerayo umuryango wa Feratina mushimire, hanyuma mubaduhe intashyo. Zamura ibiganza. Izi ntashyo mwashoboye. Babwiye muti ihuriro n'ihuro itariki ya 8 z'Ukwakira ntabwo bazasoza gusa. Nibakushimire rwose. Impamba nisangirwa. Murakoze cyane. Twisigarije kandi ntabwo yigeze wicaye. Yego Manuel, bariya umuco wacu w'abana b'Imana, ibiringiti byawe muzajya mukabakira, namwe muzabasaba umugisha. Turasaba ngo bakutse tutagezeho tubangamira rwose uburenganzira bwe. Umusengesho tugiye gusenga abageraho mwese. Bikasaba rero umutambyi mukuru wacu turi kumwe n'umushumba wacu udufashe muri uwo mwanya. Nyirasabana turabishimiye ibiganiro byiza byabereye kuri iki cyicaro, inama zuzura badukwiriye zagiye hagati y'imiryango yombi, ibyiza byose babereye hano turabishimiye. Umugisha umuryango watwakiriye kandi ukaba wemerewe kuduha umugeni, umugisha abari muri iki gitaramo twese, kandi iki gitaramo cyimukiye ahandi cyateguriwe, komeze kubana natwe ibyishimo n'umunsi w'umutima yacu twese, twishimira Imana mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ubuntu umwami wacu Yesu Kristo, urukundo rw'Imana, ufashwa mu mwuka wera, ibane natwe twese ibihe bidashira. Amen.